Ntashye nkazinywa zishyushye. Ni firigo irwaye ngo nzavuge bayikore? Ariko icupa n'umutima byawe sinzi ikiri mu kindi. Ariko wa mugore, wumeze ute? Gusiga byeri rimwe mu gitondo, ntuyihasanga iyo ukubutse mu kabari? Unyurira akabari kuki? Keka se ko nyinywa nkagura indi? Byakunanira se? Kandi ifaranga umpa ritanatosha. Hoshi, ufite uko uyakoresha. Sinaretse byera aho undekeye ukiha akabari woshye uwiha Imana. Yewe, zirema kweshe n'umwana w'Umunyarwanda, wowe yakuremye irwaye cyangwa ishonje. Ubwo ibyo umubwiye bifite isano na byeri ikonje numva nshaka? Uzi kuvuga menshi nk'ay'inyombya. Ariko kuki dupfa icupa rikonje? Izo mu kabari ntiziguhaza? Ubu hari se ibyo aho ubizi? Usinze Ute se? Ukaza ukarya ukaryama, amahoro ntiyahinda kurusha indege. Harya ngo nuko ntize kwiga gusoma nk'ibyo zawe? Nsabye Imana ngo ibindinde rwose. Abagore muzi ikintu twita ubwenge. Ndabizi, niko muhora muvuga. Sawa, iyo mutwika imisatsi ntimuyaze ubwonko, kuko nzajya nkusinde. Ubwo urasubiza ibibazo nkubajije cyangwa uravuga ibitarukiye mu kanwa ryose? Data, ngo abagabo mwize gusoma no kwandika, mugasoma byeri mukandika umunani. Ndakwiyamye wa mugore we. Ha, woshye wa mukontabure njya numva wandika umunani agatwara rimwe, numva ngo uragoronome, impuguke mu by'ubuhinzi. Ibyo se bije bite? Ko mbona inzara iteye ituruka iwawe, iwe ntikorera ikorera abandi? Ntawe udakora amakosa, ariko Imana yaramye umugore ndayigaye. Uzayirushe rero. Imwe mu bwenge imuha amagambo, yababara akarira, byakomera akemera urwaje, agatera hejuru kandi ari hasi. Yewe, muri Bibiliya bati: "Imanire mu mugabo banagwa neza", itireka muhe umugore amugore. Ariko Mugesera umbyara, iyo Bibiliya uvuga ni iyihe? Hose iyo usomera mu kabari? Ariko Mutabazi, ubu naragowe, kuko Mariya ubasha usarike nzajya nirirwa mpagaze hanze, maze nigera iwanjye aho kuruhuka utangire unyigireho Ikinyarwanda. Ubwo se uca imigani nindi? Nzajya nirwa nshya amaso ncunga inkono n'urubyaro, aho waje ngo uvuge neza uzumbwira ngo ndemye nabi. Ah, twarera aho ye. Mwatugize nk'ivide bamara mu byeri bakayibika. Ororororororo, uzi ko wareba amabuno yawe n'imyenda ihindura buri munsi yasanga umerewe nabi? Yewe, hari benshi bifuza kumererwa nabi nk'uko kwawe. Use muri aba baturanyi bacu nta bagabo bataha ngo basuhuze abagore babo? Ubu hari. Ijambo ryiza riruta indyo nziza nyamara. Nta bagore uzi barara bavuza induru, abagabo babahishyi n'amakofe? Ye, urashaka kubigana rero? Njye niba uziza ko ntarwana, nzagerageza mbyike, imbaraga mfite si nkeya. Ariko kuki ushaka kumanuka ujya hasi aho gutera imbere nk'abandi? Ni wowe. Mva, sinigeze ngukoma byeri, ujye ugenda ijuru uko ushaka, aho uziye nkingure. Udakingura se? Ndetse no kunsuhuza nabyo si ngombwa. Wiriwe shenge. Si ibyo ye, uretse ko babigerage mbashima, abandi bagira ababoyi. Hari undi muboyi wa hano atari jye? Ubu ko mvuze ko ukwiye kuza ukarya ukaryama, aho mvuze nabi nihe ngo nkosore? Cyakora nzagerageza nguhe umuyaya, ndetse ngize Imana nawe n'uw'igicucu. Kubera iki? Ukava mu gitondo uvuga atakumva kugeza saa 4 ujya kuryama, kuko amagambo ugira ari menshi. Yewe, na radiyo igera igafunga. Aha harya ngo icyo dupfa ni byeri? Cyangwa umeze nka wa mwana ushaka kurira akabura impamvu? Ko numva se ko abatutira batongana batura uko biri, abatongana baturanye bigenda bite? Ibyo se birakomeye? Umwe asigira undi itongo, dore ko ngurira umuturanyi mubi nangwa naryo utewe nturikeka. Yewe, ndabona usigaye wiyenza. Cyakora inama ungiriye si inyanze na mbere, ururimi amatwi niyo arukoresha. Uzajya uza nuvuga nceceke, amahoro niho azahinda. Ariko ugira amazinda nk'umudozi w'inkweto. Uzi ko icyo dupfa ari byeri? Nzaza nsange ishyushye nasize ikonje, maze ninkubaza umuntu mu bufunge. Ayaya. None se ko aricyo ushaka? Ibyo aho byakugeza urahazi, no mu nzozi ujye ubitinya. Waze kubwira umuntu atunuye amaso akureba nk'igishushanyo, eh? Ukageza kuri gatanu atumbamye imbere yawe. Yewe, niyo waba utagira imbaraga wazitira da. Ego, wavuze ko mvuga nk'inyombya. Cyakora nawe iyo wasomye uvuga menshi. Utantuka se wa mugore we? Ushakaho sinzi icyo ushakaho. Ihangane upfe kunywa ishyushye, ibiryo ku meza bye gukonja cyane. Ukuntu tuvuga menshi, yaba twavugaga meza mu Ruhengeri hose baba batuzi. Amagambo menshi amena amatwi, ni nk'imyaka iteye nabi ikarya ifumbire nyinshi, nyamara ikanga yose igakura nabi. Aha, kurya uri agoronome. Muri make meza rero, ndashaka kumenya unywera byeri zanjye. Uretse rimwe na rimwe nk'iyo umushyitsi yaje, hari ubwo ugeraho ukabura byeri. Ndavuga byeri ikonje. Nyagasani we, si uwo abaturanyi hagize utwumva koko? Reka njye ndyame, ndabona bwije. Uravuga kandi ngo nasinze. Ha, cyakora ejo nudashaka ndumbwira akazabera hasi nkazi aho kubeshya ni nko gutanga. Inzoga uha umuvumbyi si yo uho watumiye, n'ikinyoma ubeshya imbwa si cyo ubeshya shebuja yaje sha.